ubu busabe iyo umuntu abuvuze igihe asohotse mu rugo shitani iramuhunga imvugo yaturutse kuri Anas mwene Maliki imana imwishimire yaravuze ati intumwa y'imana muhamadi imana imuhe amaho n'imigisha yaravuze ati uzavuga igihe asohotse mu rugo iwe ati bismillahi tawakkaltu ala allahi la hawla wala quwata illa billahi arabwirwa ati urahagijwe kandi urarinzwe kandi shitani iramuhunga.